Kristo Yesu akuzwe. Nimugire Roho Mutagatifu. Uko bamaze kubivuga nitwa Seri Felicite Nyiransabimana ndi umubikira wiyeguriye Roho Mutagatifu tuzwi ku izina rya Seri Zoblate di Saint Esprit. Mpagaze hano ngira ngo mbahe ubuhamya ku bijyanye n'umuhamagaro wanjye. Ndahera uko byatangiye kugira ngo namwe bamwe muri mwebwe wenda hari abameze nkanjye cyangwa se bashobora kuzamera nkanjye mu kugira ngo bitwubake mu buzima bwacu. Njyewe rero uhagaze imbere yanyu natangiye kumva umuhamagaro ngeze mu mwaka wa kane primeri. Ntago nari nzi ibyo ari byo nta nubwo ari uko nari mbisobanukiwe ariko nkumva nifitemo ikintu cy'ikinyotera ntazi nanjye gusobanurira nk'umuntu. Naje kujya mu misa kuri paruwase yari iri kure yacu ariko aho ngiriye mu misa nicara mu kiliziya. Ntago nakundaga kubona ababikira kuko bari kure ya santrali yacu. Nicara mu kiliziya hari harimo abamaseri hanyuma mfatwa ubwo. Narababonye iyo misa mu buzima bwanjye numvise ariyo misa indyoheye. Nta nubwo twavuganye sinanabashuhuje ariko natashye numva ubuzima bwahindutse. Naragiye njya kwinkomeza amashuri ngera mu mwaka wa gatanu ariko nkumva nifitemo icyifuzo cyo kuzaba nk'uwo muntu nabonye. Ntangira kubaza amakuru yabo ariko nkabura umuntu ubinsobanurira ku buryo bwuzuye. Igihe cyarageze ngera mu wa gatandatu gusa abana twiganaga cyangwa se abarezi banderaga bakundaga kunyita maseri ariko nkabirwanya nivuye inyuma kuko sinashakaga ko hari umuntu umenya ibyanjye. Naje rero kwibaza ukuntu icyo kintu kindimo ntashobora kukibwira n'ababyeyi. Ntabwo ari uko bari kubimbuza kuko bari abakristu ariko numvaga ntashobora kubibasobanurira. Nageze mu mwaka wa gatandatu biba ngombwa yuko ngira amahirwe ndatsinda ariko ntabwo natsinze mu cyiciro cya mbere. Naje mu cya kabiri ariko nari nahawe ikigo. Birangiye papa ntabwo ibintu byo kwiga yabyumvaga neza kubera ko yajyaga abona yari afite abarimu benshi b'inshuti ze bamwe akabona ni abasinzi abandi akabona bafite imyitwarire mibi. Aravuga ati mfashe umwana w'umukobwa nkamujyana muri enterina ntago nzi uburere yakurayo. Ahitamo kunkura mu ishuri. Ankuye mu ishuri rero njye nari mfite ndahise ngira agahinda kuko nashakaga amakuru umunsi ku wundi nza kumenya ko kwiha Imana bisaba kuba wararangije amashuri yisumbuye nk'uko abihaye Imana benshi bagiye babiganiriza abo twari kumwe mwabyumvise. Ndabizi ubu hari benshi bahangayitse wenda batagize ayo mahirwe ariko nimuhumure iyo Yesu yagutoye gucira n'inzira. Naricaye mva mu ishuri mara umwaka wa mbere ariko icyo gihe ntago nzi igice nari ndimo. Nari ndi nko mu icuraburindi kuko ari abana twiganye ari abarimu banyigishije ari n'abaturanyi numvaga mfite ipfunwe ryo kubareba nk'aho hari icyaha nakoze. Papa naramutinyaga cyane ku buryo ibyo byose sinashoboraga kubimubwira ahubwo nabihoraga mama nkamubaza nti kuki mwanze ko njya kwiga kandi mbizi neza ko nta ruhare yabigizemo. Akanyihorera kuko ntacyo yari kubona nsubiza. Mpamvu papa namutinyaga ntabwo yakunze kuba mu rugo cyane yari afite ibyo akora yazaga gake yagashoboka ntabwo namwisanzuragaho. Igihe cyarageze rero afata umwanzuro wo kumbwira ko bidashoboka kuko nakoraga byose ngo mwereke ko nshaka kwiga mu bimenyetso ariko ntabimubwiye. Namubona nkafata ikayi kandi ntacyo ndi kwigira kuko ishuri rye ryarahagaze. Yabibona nawe akanyihorera ariko agaseka.
Kumutima ngavuga ni seburiya ntago abona ko nshaka kwiga. Ntago yaranze icyifuzo mfite iya bimenya yari kundeka nkajya gukomeza amashuri. Noneho nza gushaka kujya mu muryango w'abahereza. Nabyo papa nubwo yari umukristo ntago yashakaga umwana ugenda kuko kuri paruwasi hari kure ngo agenda aze kugaruka nka nimugoroba yaravugaga ati nta wamenya ashobora guhura n'abandi bana akiga imico mibi. Ibyo nabyo birambabaza. Hanyuma nza gufata umwanzuro ndavuga nti ubwo bidashoboka buriya papa nukuzamucika. Mama we nta kibazo twari dufitanye. Hanyuma mpengera agiye aho yakoreraga nzinduka nka saa cyenda ngo ngiye mu misa kuri paruwasi. Mbizi neza ko mu bahereza batanakira ariko ngenda numva mfite icyizere cyo kwakirwa mu bahereza kandi numva ko nibanyakira no kwiha Imana bizashoboka no kwiga bizakunda. Naragiye ngera kuri paruwasi mpahurira n'abandi bana bagera kuri batandatu nabo baje kwinjira mu muryango w'abahereza. Tuhageze igitangaza cya mbere nabonye uko twari batandatu baranyakiriye abo bose barabangira basubira iwabo. Ntangira kwibaza nti nuko Yesu yabakora. Ndavuga nti ikimenyetso cya mbere ndakibonye. Maze kwinjira mu muryango w'abahereza waromoniye wacu ndavuga umupadiri yatubwiye ukuntu yaduha agatekerezo k'ukuntu abana b'abahereza binjiye mu isakristiya mu gihe bategereje ko padiri aza yatinze ngo babikiniramo agatenesi. Padiri yinjiye agahinda karamwica birumvikana hantu hatagatifu kuhakinira ntibyari byagombaga kubakosora. Afata rya tenesi ryabo ngo arishyira mu mufuka w'ipantaro yari yambaye ubundi arambara ajya gutura igitambo cya misa. Ageze kuri aritari umwana wagombaga kumuhereza umugati na divayi yari nyiri ako gatenesi. Arangije umwana wo kugira ngo abimuhereze aramubwira ati banza umpa agatenesi kawe. Padiri yakoze mu mufuka nta n'ikindi akoze cyangwa avuze amuhereza itenesi rye anawe amuhereza amaturo igitambo cya misa kirakomeza. Icyo nshaka kubabwira aho ngaho nanakuyemo inyigisho kandi byaramfashije. Yahise atubwira ati ntabwo mbibabwiye kugira ngo museke nagira ngo mwumve inyigisho nshaka gutanga. Yaratubwiye ati umunsi uri guhereza Yesu kuri aritari icyo wamusaba cyose numuhereza umugati na divayi byo mubwira uti nanjye ubu nkeneye iki n'iki ndaguhereje umugati na divayi ariko nanjye ndashaka iki n'iki. Ngibyo isengesho natangiye. Ibyo ndabikora hari hashize umwaka mvuye mu ishuri mbona rwose ko bidashoboka gusubira ku ishuri uretse kugondoza Imana. Nabonaga ko ari ukwigondoza. Ariko nyuma y'iminsi mikeya haza gutangira nanone igikorwa cya noveni mu muryango remezo ukaba waraberaga iwacu kandi mu rugo nubwo twari batoya n'umwana mutoya ntago bemeraga ko aryama atagiye gusengana n'abo bakuru. Naragendaga nkajya gusenga ariko kuko nari namaze kumenya agaciro k'isengesho n'ishapure kuko bari barantoje kuyivuga namenye ubwenge ari abarejiyo nkajya nsenga amasengesho yose abaho nigeze kumenya. Hanyuma muri icyo gihe cya noveni ubwo abandi basabaga ngo amahoro basabiraga kiliziya n'isi yose cyewe ndavuga kuko nari narumvise mama avuga ngo ikintu usabye mu minsi icyenda cyose uragihabwa. Nanjye ntangira gusa ndavuga nti basaba ibyabo nanjye ndasaba ibyanjye. Ntangira gusaba Imana ari umwaka wa kabiri urumva kuretse gukorera mu kwizera byonyine nta kindi nari ndambijeho. Ndavuga nti nyagasani urabibona neza rwose ko ntako ntagize ndakwinginze ngo umfashe
Iyi noveni ndi gukora iminsi icyenda n'amasengesho nguturije ndi kuguhereza bitanga umusaruro muri uku kwezi. Hanyuma twagombaga kwinjira mu kwezi kwa cyenda aribwo twatangiraga umwaka mushya w'amashuri. Mu kwezi kwa munani haza kuntangira kubwira mu rugo nti mwanze ko njya kwiga, ariko hari umubikira ugiye kuza hano muzamusobanurira impamvu. Ariko bakagira ngo wenda ndi nko mu nzozi. Habura nk'iminsi nk'itatu haje umubikira mu rugo wo mu muryango n'ubundi wabikira biyegurireho mutagatifu. Ntago twari tuziranye habe namba no mu rugo ngo bamuherukaga kera atari Imana. Aje anyuze mu rugo ku marembo hakinguye ntiyinjira mu rugo, nari ndi nyuma y'inzu nigunze. Hanyuma aho kwinjira mu rugo aza aho ngaho nari ndi kandi ntiyari azi ko hari umuntu uhari. Numva umuntu ampamagaye mu izina kandi numvaga uwo munsi ari umunsi wanjye wa nyuma nihebye hari mvuga nibanze ntazongera gusenga. Ndebye nsanga ni umubikira, ariko ngira ngo ndimo nko kurota nshaka no kwirukanka. Hanyuma arampamagara arambwira ati ngwino tugende. Turagenda tujya mu rugo, arambaza ati amakuru. Aho kumubwira ati ni meza cyangwa mabi, naramubwiye ngo banze ko njya kwiga. Hanyuma abwira papa ati, abwira mama ati kuki umwana mwamukuye mu ishuri ari mutoya. Arangije afata mama aramubwira ati nubwo se adahari ariko ngiye kugutuma. Ibintu ni bibiri, muramumpa mujyane cyangwa musubize ku ishuri. Arangije aramubwira ati ibyo uzabivugana na se. Hanyuma papa aje babimubwiye aravuga ati n'ubundi nari naranze kumurekura ngo ajye muri enterina kugira ngo menye uburere muha, noneho kugira ngo murekure ngiye kumusubiza mu ishuri. Nifuzaga kwiga mu ishuri ry'abihaye Imana, ni nacyo nasabaga Imana. Hanyuma ibisubizo bizira rimwe, bansubiza mu ishuri njya kwiga mu ishuri nifuzaga ry'abiyeguriye Imana, n'ubundi ababikira biyeguriye Roho Mutagatifu ku ishuri risihere na guhera icyeza. Mba mbonye uburyo bwo kujya kwigayo, ndangije ntangira ubuzima hanyuma bw'ishuri, hanyuma ntangira no kumenya neza no gusobanukirwa n'ubuzima bwabo n'umuhamagaro wabo. Batangira kumfasha nkajya njya mu masesiyo, nayo nagendagamo ntabikwiriye kuko banyirwiraga mu bandi bana hagombaga kugenda nk'abasiziyemu bakanjyana niga nko mu wa mbere. Ibyo byose nkomeza kubibonamo igitangaza cy'Imana kugeza uyu munsi. Nyagasani Yezu yaramperekeje aramfasha kandi anshira inzira aho nabonaga bidashoboka. Namwe rero bavandimwe barumuna bacu, urubyiruko muteraniye hano, nimba hari ushaka kwiyegurira Imana akababona hari inzitizi afite imbere ye, nta handi gisubizo ushobora kugikura uretse kuri Yezu. Ashobora ibyananiranye kandi ahindura ibyanze guhinduka. Kristo mizero yacu tumurangamire, azadukorera byose kandi aduhe kugera ku cyo twifuza. Murakoze.